Welcome back my YouTube channel Confiance TV show ndabasuhoje aho muri ndetse naho mugiye muherera hijya no hino mu gihugu. Niba uri mushyashya rero ngo ayikaze mu byango mugari wa Confiance TV show ngusabe gukora subscribe, share ngere inshuti zawe kugira ngo tujye tubasha kubana umunsi ku munsi. Ndabakunda cyane rero video y'uyu munsi natinze njya kukubwira ibintu icumi ugomba kwirinda niba uziko uri umusirimu cyangwa se ushaka kuba umusirimu wa nyawe, umugore mwiza, umukobwa mwiza w'icyubahiro ukunzwe kandi ukundise. Nijye kureba ku Confiance TV show ndaje mu kanya. Nkuko nahimbabwiye rero ngo nje kubasangiza ibintu icumi umuntu w'umusirimu cyangwa se umushaka w'umusirimu cyangwa se nyine uyu mwiza twese turiho tukavuga ngo wow uyu muntu ni umusirimu, hari ibintu icumi ugomba kwirinda kugira ngo abantu bakomeze nyine bakubone ko uri umusirimu kandi usa neza ugaragara neza cyane. Ikintu cya mbere ngiye kukubwira, niba uri mu bandi irinde gukora mu kibuno urimo gukurura ikariso. Hari nk'ukuntu umuntu aba yambaye noneho niba ari agakariso niba nyine aba yambaye ubwoko bw'ikariso imeze nabi ugasanga ari mu ruhame, ari mu bantu benshi akuruye ikariso, icyo gihe uba utanze tension ku bantu muri kumwe cyangwa se abantu bari aho ngaho bigatuma bakwitaho bitari bikwiye cyangwa se bakaba banagutekereza n'abavuga ngo uyu muntu ntabwo yiyubaha, uyu muntu nta discipline cyangwa se nta muco afite. So igihe cyose rero uri kumva ikariso wambaye itarimo gufitinga neza cyangwa se itameze neza, gerageza ushaka ukuntu wiherera ujye ku ruhande ahantu hiherereye, noneho ya kariso yawe uze kuyitunganya neza utabikoreye mu ruhame cyangwa muri paprike ngo bitume abantu bakwitaho. Ikintu cya kabiri nanone nje kukubwira ni ukuba uri kumwe n'abantu muri ku meza murimo gusangira ukajya kubona ukabona umuntu arimo gukora mbese kwa kundi mu musoje nko kurya cyangwa se ugasanga afashe kirida hagize nka gucya arashinyitse, no ibyo bintu ntago ari ubusirimu. Mu byirinde bituma nyine bahita babona ko uciriritse ku muntu w'umusirimu. Niba ufashe niyo kirida uragerageza ukagira nka gutya kugira ngo utaza kwasama bakaba babona mu kanwa hawe cyangwa se utaza kuba byagaragara nabi kuko abantu bose ntago babikunda. Urumva ugasanga umuntu muri kumwe sino kuba yakwikora mu kanwa arimo arakora mu mazuru. So, niba uzi ko uri umusirimu kandi ushaka gusobanuka ugasa neza irinde kujya wikora mu mazuru uri kumwe n'abantu murimo muravuga ikiganiro kiraryoshye ukabona nyine uri gukora mu zuru. Hari n'igihe uba ufite gripe yego birumvikana urwaye ibicurane, ese iyo ukozemo ukamanuramo nyivuge ugasanga wenda abantu muri kumwe ntabwo babibonye neza babyakiriye nabi bagufasha ukundi kuntu nyine ko nta muco. Ibyo bintu tubyirinde kandi bizajya bituma kwiyubaha. Niba bikubayeho ukumva utameze neza ubangamiwe nakubwiye ko ushobora gufata kirida ukagira gutyo mu rwego rwo kuba wakura ibiryo mu kanwa cyangwa se wakoramo ibyo bikubangamiye. Noneho n'igihe wumva utameze neza ushobora gufata agatambaro kawe cyangwa se ka mushwara ukaba wakwiherera ku ruhande ugakora ibyo ukora ntawe bibangamiye nta n'uwo biteye. Yes, iseseme kuko abantu twese ntago tumeze kimwe. Ikindi cya gatatu nshaka kukubwira, kuba uri mu bandi uri kumva ugasanga nabyo birajyanye no kuba muri ku meza murimo gusangira ugasanga umuntu ari kuvuga afite ibiryo mu kanwa ntago ari byiza. Twige nyine ako kantu abantu benshi nyine sinzi muze muri comment mubimbwire ntago ari byiza ko uba uri ku meza uri gusangira n'abandi ngo uvuge ufite ibiryo mu kanwa. Ibyo ngibyo nta discipline. Na kera cyane turi abana badutozaga ko igihe umuntu arimo kurya ntago avuga amanza kurya
yamara kurya no kumira ukabona gutambutsa message yawe ukabona kuvuga ariko ntago ari byiza kuvugana ibiryo mu kanwa kubera ko abantu ntago babikunda abantu bose ntago babibona kimwe bituma ugaragara nabi bigatuma nyine abantu bose bakwita bakuvuga ura muntu nta discipline afite ntabwo yarezwe kandi wenda wararezwe ufite nubwo burere ariko bitewe nako kantu ukoze ugasanga nyine abantu nago bakwitayeho nyine babifashe ukundi kuntu ikindi kintu nshaka kubabwira nacyo tugomba kwirinda mu gihe cyose dushaka kuba turaba abantu basobanutse babasirimu kandi bagaragara neza kwirinda kuvugira hejuru mu bandi ugasanga mwicaye muri groupe y'abantu batanu batandatu batatu ugasanga ijwi ryawe niryo riri kurenga iry'abandi cyane kuvugira hejuru nyine ntabwo ibyo bintu ari byiza cyane niba uzi ko uri umusirimu kandi usobanutse uba ugomba kuvugira hasi ukavuga n'ijwi rituje message yawe ikumvikana kabone niyo byaba ari ibintu bikurakaje si ngombwa ko tension yawe mu ruhame muri public abantu bose bayibona bakavuga buriya ni kanaka no iyo rangaje ntabwo ari nziza yakabaye ibera ahantu hihishe ariko igihe cyose uri kumwe n'abantu nta mpamvu yo kugira ngo abe ari wowe ijwi ryawe rijya hejuru uvuge cyane umuntu w'umusirimu agaragazwa no kuvuga toye iri hasi kandi ibyo avuga ku buryo nibura uwo ari we wese ari bubyumve bitabaye byamena abantu amatwi cyangwa se ngo bisakurize abantu babe bakwibazaho urumva cyangwa se bavuge bati uriya muntu ni gasaku avugira hejuru afite mikorofone no vugira hasi kugira ngo ibyo bintu ukomeze nyine ube wa muntu uri class wa muntu abantu bubaha batinya ikindi kintu nanone ngiye kubabwira kibi cyane tugomba kwirinda kwitaba telefone uri mu ruhame icyo kintu ndongera nkigarukeho mbabaye kwitaba telefone uri mu ruhame noneho ugakora n'ikosa ugahita ushyiraho paralele ntabwo ibyo bintu ari ubusirimu nanubwo ibyo bintu ari bya wa muntu uri byute uri elegante no ahubwo niba urimo kwitaba telefone kandi uri kumwe n'abantu nkabwira excuse me kanitabe call ujye ku ruhande uvuge muvuge ibyo muri buvuge nurangiza ugaruke ujoininga abandi cyangwa se niba uri muri bus uri mu modoka uri hehe itaba telefone yawe niba wumva ari ikiganiro kirenze uvuge uti uretse gatoya nimva muri bisi turibuze kuvugana ariko ujya kubona ukabona umuntu yicaye nko muri kwasiteri inyuma uri imbere arimo aro urabona ndimo ndakora ibi n'ibi ibyo ngibyo ntabwo ari byiza kuko utuma abantu bari muri bisi bita ku bintu nyine bakwibazaho bakavuga se uyu muntu bitebye bimeze bite icyo kintu tukirinde twige nyine kugira ibanga nibyo bigaragaza umuntu w'umunyabwenge umuntu mwiza umuntu uri byuti w'umusirimu apana kuba babihwahwa ngo ibintu byose uhite ufata telefone cyangwa se murimo kuganira uteruye telefone uragiye umaze amasaha 30 amasaha 40 abantu batangiye kukwibaza ese uriya muntu azi ko twaje hano muri ibi n'ibi ese uyu muntu azi ko turi muri iki gikorwa iki n'iki ibyo bintu tubyirinde kandi bizajya bituma tugaragara neza ikindi nshaka ko nanone twirinda kwiharira ijambo mu bandi ugasanga mu iri tsinda runaka ni wowe wihariye ijambo baratera ikiganiro akaba ari wowe uwa mbere mu guhita uzana comment nyinshi ukavuga ku buryo na wa wundi uzanye icyo gitekerezo nuri kumuha umwanya kugira ngo avuge ahubwo akaba ari wowe ugenda ukavuga ugatuma ahubwo abantu bakwibaza bose uyu muntu ateye ate umuntu agira amagambo uyu muntu agira twige kubaho nyine mu bandi yego kuba sociable ni byiza ariko tugerageze kugira ngo duhe n'umwanya bagenzi bacu ntibajye batwibaza bavuge ngo uriya yiharira ijambo uriya ni nyirandabizi ni nyiranzi byose no niba uri umusirimu uba ugomba kwihagararaho kandi ukiha ijambo ikindi nanone ngiye kukubwira kuri ibi bintu
bandi wajya kubona ukabona rwose umuntu yaruye ibiryo byinshi mu bandi kuburyo abantu bose bakangarana bakana niba muri mu buku ukabona abantu barakurede ukabona abantu bose bari barimo barareba bakibaza semana ntabwo mu rugo arya ese bira biryo yaruye bigiye kumumara inzara yose bimeze bite twige gusirimuka no gusobanura ufite uburenganzira bwo kwarura uturyo duke tucyaturinganiye wakumva udahaze ukajya kwiyongera kuko nta muntu buri kukurimita ariko kwarura ibiryo byinshi biratuma abantu bagukora rotasiyo ntabwo ari byiza cyane bara neza ariko ugasanga umuntu yambaye neza ari kwiruka urugero ugasanga umuntu yambaye ikote cyangwa se yambaye outfit ye ni nziza ariko uburyo cyari kuyimanajinga mu kugenda birasekeje ugasanga ari kwiruka niba ari karuvati iri kugenda yikoza ijyaha yikoza ijyikoza ijyaha yikoza ijyaha oya niba wambaye neza gerageza ugende bijyanye n'ukuntu wambaye kubera ko aba ahantu buri hari abantu baba bitaye bari no kure aba baba uri umuntu ari smart ariko uburyo ki ari kumanajinga demarishe cyangwa se ingendo ye bikaba bisekeje ikindi nanone nshaka kubabwira uburi kugera ku bantu ugasanga usuhuje umuntu umwe abandi urabaretse ntabwo ari byiza gihe mu muco nyarwanda ni mwaramutse muraho mwiriwe unyine abantu bose ukabasuhuza utarobanuye ngo ufate umwe yego birashoboka ko ashobora kuba ari we wenyine uzima ariko genda bose ubasuhuze nurangiza wikomereze gahunda zawe utarobanuye icyo nacyo kizagufasha kumera neza ikindi nanone ngiye gusorezaho ni ikintu kimeze gitya kuba uri kumwe n'abandi ukajya muri telefone ukaba bize muri telefone urugero uzasanga wenda nk'abantu urugero mwagiye muri bridal shower muri kitchen party muri mu bukwe muri mu kiraro mwagiye guhemba umuntu cyose mwasuye umuntu ugasanga umuntu yigize bize muri telefone ntashaka kuvugisha abandi yigize uwaha yigize uwa danje ari ku matelefone ntabwo ibyo ngibyo aribyo bigaragaza kuri umusirimu ahubwo bituma uciririka ibyo ntabwo ari byiza ahubwo niba uri kumwe n'abandi kuko wafashe umwanya ukavuga uti nzaba joininga gerageza telefone uzigabanye nurangiza uganire n'abandi usabane video yanjye y'uyu munsi nahangaye nyirangirije nizere ko ibi bintu by'ingenzi wabizirikanye kugira ngo batagucishamo ijisho cyangwa se bikagaragara nk'aho uciriritse kandi uri umuntu usobanutse cyane ni Confiance TV show rero ndabakunda cyane amahoro y'Imana abane namwe niba uri mushyashya ukore subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana umunsi ku munsi Imana y'amahoro ibampere umugisha ibihe byiza cyane niba urwaye kandi Imana igukize kandi niba uri kunyura mu bihe bitakoroheye nawe izere Imana iribuze kugufasha muri urwo rugendo urimo Confiance TV show na Kagaru kandi bakunda cyane amahoro y'Imana abane namwe bye bye.